Ganisoko TV. Ama proteine yangiritse. Uyu munsi rero urumva. Uyu munsi tutabwiye amatwi cyane. Mbaye ikaze mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Ganisoko TV. Izera ko umeze neza mu bice bitandukanye. Uyu munsi kugaruka ku rubuto rwitwa sezame, akamaro karwo ku mubiri w'umuntu ndetse n'ibibi by'uru rubuto cyangwa se bwa zino mbuto zizwi nka sezame. Sezame ni utubuto tumaze kuba gikwira kandi ni mu gihe kuko ni utubuto dufite intungamubiri nyinshi. Tuzibona akenshi zashyizwe ku migati cyangwa zipfunyitse mu dukopo zikaranze tukagura tukarya. Njye nitwa Niyonjo David muhawe ikaze. Utu tubuto twifitemo intungamubiri zinyuranye kandi nyinshi, muri zo twavuga vitamini nka B1, B6, B9, imyunyungugu nka calcium, phosphor, magnesium, manganese, utare, umuringa, zinc. Tubona kandi ko zifite fibre, proteine na tryptophan. Ibi birimo nibyo bituma zigira akamaro gatandukanye nkuko tugiye kubibona, tugiye kurebera hamwe umumaro wa sezame ku buzima bwa muntu. Impeke za sezame ni zimwe mu bintu bikungahaye ku ntungamubiri nyinshi, ibyo bikaziha ubushobozi bwo guhangana n'indwara z'umutima, indwara za diabete, indwara yo kwibagirwa ndetse n'izindi. Kuva kera sezame yagiye ikoreshwa mu buvuzi. Impeke za sezame zera ku giti cyitwa sezame income plant, zimbuto zishobora kuribwa zikaranzwe cyangwa se zidakaranzwe cyangwa zigakorwamo agafu nako kakaba karibwa. Imbuto za sezame zishobora gushyirwa ku migati bityo umuntu akaba ashobora kuzirya bitamugoye. Sezame nanone zishobora gutekwamo ibindi bintu bitandukanye nk'amandazi kandi zishobora no gukamurwamo amavuta akoreshwa mu guteka. Intungamubiri dusanga mu mpeke za sezame dusangamo intungamubiri nyinshi zitandukanye zirimo amavitamini n'imyunyungugu itandukanye, aho dusangamo ibitera imbaraga, ibyitwa fibre, intungamubiri za proteine nk'uko namaze kuvuga hejuru, ndetse n'ibinure byiza. Ikindi dusangamo vitamini A, vitamini B1, B2, B3, B6, B9 na vitamini C ndetse na vitamini A. Reka turebe hamwe akamaro ko kurya impeke za sezame. Kurya impeke za sezame bigira ingaruka nziza ku mubiri wa muntu, aho ziha intungamubiri z'ingenzi mu mikorere myiza y'umubiri. Ikintu cya mbere, akamaro ka sezame zigabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara ya constipation. Mu mpeke za sezame dusangamo ibyitwa fibre bigira uruhare runini mu migendekere myiza y'igogora by'ibyo turya ndetse zikanafasha amara gukamura intungamubiri mu byo twariye. Muri sezame dusangamo fibre ku kigero cya grama 3.5. Nanone fibre zifasha mu kugabanya ibyago byo kugira umubyibuho ukabije. Ndio ku bantu bashobora kuba bagira ikibazo cya constipation, kubakoresha sezame ntabwo bijya bibabaho. Undi mumaro dusanga ku mwanya wa kabiri wa sezame ni uko sezame igabanya ibyago byo kuzibiranywa n'ibinure bibi mu mubiri. Ubushakashatsi bwakorewe ku mpeke za sezame bwagaragaje ko kurya sezame bigabanya ibinure bibi mu mubiri bishobora gutera kuzibiranya imitsi itwara amaraso, bikagabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'umutima. Ku mwanya wa gatatu dusanga yuko sezame zigira umumaro gukomeza no kubaka imikaya. Mu mpeke za sezame dusangamo intungamubiri za proteine ku kigero kinini, aho izi ntungamubiri zifasha mu kubaka imikaya, mu gusana ahangiritse nko mu gihe umuntu yakomeretse, ndetse no mu kurema uturemangingo dushya. Uwo akaba ari umumaro wa sezame. Undi mumaro wa sezame dusanga ku mwanya wa kane ni uko sezame zifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije,
ibizwi nka hypertension. Muri sezame dusangamo umunyungugu wa potassium ku kigero kinini cyane, kandi uyu munyungugu ukabugira uruhare runini mu kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Nanone vitamine A n'ibyitwa antioxidant zitwa rinya nazo zifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije, zikanarinda kuba ibinure bibi byakuzurana mu mitsi itwara amaraso bikayizibiranya. Undi mumaro dusanga ku mwanya wa gatanu sezame igira harimo gukomeza amagufa. Muri sezame dusangamo umunyungugu wa calcium, uyu munyungugu ukaba ugira uruhare runini mu gukomeza amagufa no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara za osteoporosis itera kumungwa kwa magufa, nyina amagufa akaba yatangira kwangirika. Ku bantu bakoresha sezame ahangaha ntabwo bishobora kuba byababaho. Ku mwanya wa gatandatu dusanga yuko imbuto za sezame zigira umumaro wo kugabanya kubyimbirwa. Mu nyigo yakorewe ku mavuta ya sezame yagaragaje ko yifitemo ubushobozi bwo kugabanya ikibazo cyo kubyimbirwa ku muntu uyarya. Kuri aba bantu rero ntabwo baba bafite ibyago byo kuba bagira ikibazo cyo kuba babyimbirwa mu gihe bakoresha sezame, ngo akaba ari umumaro twari dusanze ku mwanya wa gatandatu wo gukoresha imbuto za sezame. Ku mwanya wa karindwi dusanga yuko umumaro wa sezame harimo kongera amaraso mu mubiri no gukora uturemangingo tw'amaraso. Muri sezame dusangamo ubutare bwa fer bugira uruhare runini mu kongera amaraso mu mubiri, aho umubiri ubukoresha mu kurema uturemangingo dushya tw'amaraso, bukaba kandi bugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara y'amaraso make. Nanone muri sezame dusangamo umunyungugu wa kuwivre na vitamin B6 byose bigira uruhare mu kurema uturemangingo dushya tw'amaraso. Ku mwanya wa munani dusanga yuko umumaro wa sezame harimo gufasha umubiri mu kugenzura ikigero cy'isukari mu maraso. Muri sezame dusangamo ikinyabutabire cya pinolesnol kikaba kinagira uruhare runini mu kugabanya isukari mu maraso no kuyishyira ku murongo, bityo sezame ikaba ari nziza cyane ku bantu bafite uburwayi bwa diabete. Ku mwanya wa cyenda dusanga sezame ifite umumaro kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara za kanseri n'izindi ndwara zidakira. Muri sezame dusangamo ibyitwa antioxidant ku bwinshi, ibi akaba ari nabyo bigabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara ya kanseri. Cyane cyane antioxidant dusanga muri sezame yitwa rignans igira uruhare mu kugabanya ibinyabutabire bishobora kwangiza uturemangingo tw'umubiri. Nanone muri sezame dusangamo ikinyabutabire cya gamma tocopherol kigira uruhare runini mu kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'umutima. Undi mumaro dusanga ku mwanya wa cumi wo kuba twarya sezame harimo kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Muri sezame dusangamo vitamin B6 na vitamin E ndetse n'imyunyungugu ya zinc, ubutare bwa fe n'umunyungugu wa cuivre. Izi ntungamubiri zose zigira uruhare runini mu gukomeza no kubaka ubudahangarwa bw'umubiri, cyane cyane umunyungugu wa zinc. Ku mwanya wa cumi na rimwe dusanga imbuto za sezame zigira umumaro wo kunoza imikorere myiza y'imvubura ya thyroid no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'umwingo. Imvubura ya thyroid uruhare runini mu mikorere myiza y'umubiri. Iyo iyi mvubura ifite ikibazo, umuntu yibasirwa n'indwara y'umwingo. Umunyungugu wa selenium, ubutare bwa fer, umunyungugu wa zinc na cuivre ndetse na vitamin B6 byose bifasha mu mikorere myiza y'iyi mvubura, ari nabyo binatera imikorere myiza y'umubiri muri rusange. Ku mwanya wa 12 dusanga imbuto za sezame zigira umumaro wo kuringaniza imisemburo, cyane cyane mu gihe cya menopause ku bagore. Muri sezame dusangamo ikinyabutabire cya phytoestrogen gifite imiterere imeze nk'umusemburo wa estrogen ku bantu, bityo kurya impeke za sezame ni byiza ku bagore kuko umubiri wabo ushobora gukoresha kiriya kinyabutabire mu kugabanya no guhangana n'ingaruka za menopause. Ku mwanya wa 13 dusanga imbuto za sezame zigira umumaro ukomeye cyane binyuze mu buryo twakwitamo kunyunyuza cyangwa gukamura ku munwa hasigaraho amavuta yayo iyo umaze kuzirya.
akamaro kayo nyamukuru ni ukurinda indwara zo mu kanwa, kwica mikrobi mbi zahangiza ndetse bikanarinda impumuro mbi mu kanwa. Catherine Lavigne, inzobere mu bijyanye no kwita ku buzima hifashishijwe ibintu by'umwimerere na Tropath, yasobanuye ko kubera ibigize sezame hari abantu badakwiye kurya sezame, aho ni abakunze kugira za allergy ku binyamavuta bimwe na bimwe ntibagombye kurya sezame, kuko ngo ishobora kubyutsa icyo kibazo cya allergy nk'uko byemezwa na Lavigne. Nubwo kurya sezame ari byiza, ariko kuzirya ukarenza urugero bishobora gutera uburyaryate ku gifu no mu mara ukumva wokerwa. Ariko ibi bibaho iyo wariye nyinshi cyane cyane bikabije. Kurya ikiyiko kimwe kinini ku munsi birahagije, si ngombwa yuko ufata sezame nyinshi cyane. Ndabashimiye mwese twabanye muri kino kiganiro. Ubu turakanda kuri subscribe, ushobora kubikora uyu munsi tukajya tubana mu nkuru zitandukanye zicangaha. Nge nitwa David Niyohungiro.